Amahoro kuri mwese nshuti za Waka Waka podcast, ndabaramukije cyane, nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza. Tugiye kuganira ku mvugo zikarishye zikomeje kuvugwa hano ku isi, hirya no hino ku isi, n'intambara irimo gututumba, ishobora kuba intambara ya gatatu y'isi yose. Turimo turabona Uburusiya burimo guteza imbere intwaro zabwo, turimo turabona Abanyamerika barimo guteza imbere intwaro zabo, turimo turabona Ubushinwa burimo kwihuta cyane, twabonye Turkiya izamuka, twabonye Irani, tubona Korea y'Amajyaruguru. Uyu munsi rero iyi ntambara yo muri Israel yongeye gutera isi ubwoba ku buryo ubona ko ibihugu byose bimeze nkaho biryamiye amajanja, cyane cyane ibi bihugu bisa naho biyoboye isi. Urabona ko byasubiye mu cyo twakwita intambara cyangwa se isiganwa ku bitwaro biremereye cyane. Ibi bintu tugiye kubiganiraho duhereye kuri iyi ntambara yo muri Ukraine no ku ntambara yo muri Israel, ariko nanone tunarebere hamwe ni conflict ya Korea nayo ishobora kuzakurura ibibazo, ndetse na Taiwan, ariko turebere hamwe uburyo ibi bihugu byose bikomeje kwiyubaka. Iyi ni Waka Waka podcast rero, dusangira ibinyobwa bya KDB nk'uko mubizi badufitiye ibinyobwa byiza cyane, badufitiye ama whisky meza cyane, badufitiye ama dry gin meza cyane, bafite icupa ryiza cyane rya vodka, icupa riri sexy cyane, bakagira wine z'amaritiro 3, red wine, white wine, terura ukagenda ugatereka iwawe muri salo cyangwa se ugatereka mu kirori cyawe hagashya. Hesha amafaranga yawe agaciro, uva kuri bwa buyoga bakubeshya, twinywera inzoga nziza za KDB. Yes, dukomeze rero mu kiganiro cyacu. Ikiganiro nge mbona ko kiri ngombwa ko tukiganiraho, kubera ko isi ahantu ihagaze uyu munsi ni ahantu hateye ubwoba, ni ahantu isi nta kintu na kimwe abantu bakirimo kumvikanaho. Ni byose tubivuyemo, byose tubivuyemo, izakurikirwa na byose tubibure. Nicyo kintu giteye ubwoba. Abantu bari gutinya ko byose tubivuyemo ishobora kuzakurikirwa na byose tubibure. Ibi ngiye kubivugira iki? Ibi ngiye guhera kuri iyi ntambara yo muri Ukraine. Iyi ntambara yo muri Ukraine yabaye intambara yo gushaka guca intege Uburusiya, cyangwa se gusuzuma ibyo Uburusiya bufite. Icyo ngicyo ndakivugira ko iyi ntambara ya Ukraine igitangira, uburyo abaterankunga ba Ukraine bagiye batanga inkunga zabo biguru ntege, inyinshi zikavugwa mu itangazamakuru ariko ntizigere muri Ukraine, kuko urebye nk'ibifaru, ibintu byose bemeye gutanga, za F-16 zitarahagera, ibyo bemeye byose buriya ntibiragera kuri 40%. Nukubera iki? Nukugira ngo Umurusiya azane igifaru kiwe armata barebe uburyo gikora. Nukugira ngo Umurusiya azane indege ze zirenze hanga muri Ukraine barebe uburyo bikora. Ibi bintu murabizi byarakomeje, birakomeza. Umunyamerika bakomeza kumusaba ko yatanga ubwirinzi muri Ukraine, abanza gutinya gutanga patriote ziwe, kuko nibwo bwirinzi bukomeye Abanyamerika bafite. Twarabiganiriye kuri Waka Waka podcast. Byarangiye patriote zigize gute? Batanze imwe muri Ukraine. Mu gutanga imwe muri Ukraine byagenze gute? Ikoranabuhanga rimwe ryonyine rishyashya Abarusiya bashyize muri Ukraine niryo bazaniye patriote, kugira ngo barebe uburyo iyi patriote yazajya ibara izi hypersonic. Ko babonye ko Abarusiya bari gukoresha kinjari ahangaha muri Ukraine, baravuga reka none tujyane patriote turebe uburyo iperforminga kuri izi hypersonic. Ikintu cyabaye niki? Patriote yararashwe ni hypersonic. Zelensky abyuka akora propaganda ivuga ko iyi patriote bayihanuye, ariko byagaragajwe ko ibyo bintu byose byari ukubeshya. So ibi ngibi mbivuze kugira ngo nze kugera ku kintu cyitwa intwaro zikomeye Abarusiya bamaze kugeraho, Abashinwa bamaze kugeraho. Uyu munsi
isi ifite ubwoba ko na Iran ishobora kuba yatanze abanya-Israel n'abanyamerika kuzigeraho, ni izi ntwaro za hypersonic. Ni intwaro mbi cyane kuri NATO, kubera ko kugeza uyu munsi nta bwirinzi bwazo buhari. Twarabiganiriye uburyo zikoramo, niba benshi bashaka ko tuzabiganiraho tugashaka n'amashusho abyerekana, mwabitubwira hano muri comment, noneho tukazaganira kuri izi ntwaro. Hari izi ngizi bita Vanguard, izo bita Zircon, izo bita Sarmat. Izi zose ni intwaro zikomeye cyane, noneho hakaba hakomeje gutezwa imbere ikoranabuhanga ryo gukoresha izi ntwaro. Nyuma y'iyi ntambara ya Ukraine rero, abarusiya ntabwo baguye muri uwo mutego, haje intambara yo muri Gaza. Ariko mbere yuko twinjira muri intambara yo muri Gaza, iyi ntambara yo muri Ukraine nanone sinayivaho ntavuze ku zindi mbaraga zikomeye zagaragaye ku isi tutari tuzi. Izi mbaraga zikomeye zagaragajwe n'iyi ntambara yo muri Ukraine ni izihe? Ni Turukiya, ni Iran. Iran twumvaga bayivuga ariko ntabwo twari tuzi ko Iran ishobora kugira mu ijambo mu ntambara y'Uburusiya na NATO. Noneho Iran ikagira ijambo, ikanahindura intambara biciye muri izi drone zabo za Shahed. Ntabwo twari tuzi ko Turukiya ifite ijambo rikomeye ku isi nk'iryo twabonye iyi ntambara ya Ukraine imaze gutangira. Ntabwo twari tuzi ko abanya-Turukiya bateye imbere muri za drone nk'uko twabibonye muri izi drone zabo za Bayraktar zakoreshejwe n'abanya-Ukraine, n'ubu zigikoreshwa n'abanya-Ukraine. Impamvu mbabwiye ibyo ngibyo nuko izi drone baba baratanze aha ngaha ntabwo arizo za mbere. Buriya nta gihugu kijya gitanga product yacyo ya mbere. Bajya gutanga izi Shahed bafite izindi zitaragera hanze, bo bazi, birazwi ko banazifite, ariko performance yazo nibo baba bayizi. Izo mbaraga twarazibonye. Izo mbaraga zaje zisanga Korea y'Amajyaruguru. Korea y'Amajyaruguru yahereye kera develop amamisire yabo, uyu munsi inavuga ko yamaze kugera kuri hypersonic. Ikintu giteye ubwoba isi nuko abanya-Iran nabo baronshinze hypersonic missile yabo mbere y'abanyamerika, mbere y'abanya-Israel, mbere y'abafaransa, mbere y'abongereza. Nta gihugu na kimwe cya NATO gifite hypersonic missile, nta na kimwe. Ibyo rero byaza kuri iyi ntambara yo muri Gaza. Mwarabibonye ko Gaza, nubwo abanya-Israel bavuga bati tugiye gusenya igisirikare cya Hamas muri Gaza, nta gisirikare gihari muri Gaza. Nta kigo cya gisirikare, nta gifaru, nta kibuga cya gisirikare, nta radari, nta kintu uri bujye kurasa gifatika ngo ni icya gisirikare. Imbunda bafite ni izihekwa ku mugongo, ntabwo baba mu bigo, bibera mu baturage. Ni ukuvuga abandi baba mu myobo, abandi baba mu mahanga. Ni ukuvuga ngo Israel ifite ikibazo gikomeye cyane cyanatumye inatsindwa n'isi. Navuga ngo itangazamakuru yanatsinzwe, propaganda yabo ubu ngubu bigaragara ko iri gukora ubwicanyi muri Gaza. Ariko bigitangira, aba bantu mbabwiye badafite icyo ari cyo cyose, abanyamerika bahise badeployinga ubwato bwa mbere bwabo bukomeye, ubwato butwara indege z'intambara. Ubu bamaze kohereza amato akomeye agera muri 3 hejuru y'abanyamerika. Inshuti zabo nazo zimaze kohereza amato yazo. Ubirebye neza, ikibazo si Gaza. Ikibazo ntabwo ari Gaza. Uvuga ngo isi iri kwitegura ikintu gikomeye cyane tutazi, ariko urebye kure wakibona. Urebye uburyo Uburusiya, Ubushinwa, Irani, Syria, Korea y'Amajyaruguru, ibyo bihugu byose ni ibihugu wavuga ko uyu munsi birimo kugenda biza. Nubwo Syria iri mu ntambara, ariko ni ikibuga abarusiya bakoresha, ni ikibuga abanya-Iran bakoresha, ni ikibuga gishobora guturukamo nacyo intambara y'isi yose.
ayo mato yose aba yadeployinze aho ngaho areba ibyo bihugu. Ikintu gihari nuko ibi bihugu byose nanone bifite imbaraga zo gusenya ayo mato yose. Icyo ndakibabwira uyu munsi mu biseke, nkuko nababwiye ko intambara yo muri Ukraine izarangira Ukraine itsinzwe mu kanseka, uyu munsi nabwo reka mbibabwire. Aya mato ari ahangaha muri izi nyanja, Abarusiya byonyine iyo bita zirikoni nacyo yakorewe, zirikoni aya mato yose yahita yarangiza. Noneho wajya ku mvugo noneho zirimo gukoreshwa iki gihe. Abarusiya bavuye mu masezerano yo guteza imbere intwaro za kirimbuzi, bayavuyemo. Abarusiya bavuye mu masezerano yo gutestinga intwaro za kirimbuzi, bayavuyemo. Abarusiya bavuye mu masezerano y'ibi babivuyemo. Uyu munsi hagiye kuba inama irebera hamwe ikibazo cy'ibidukikije. Abashinwa ntago bayitabiriye, kandi murabizi ko nibo ba mbere uhereza ibyuka mu kirere, ntayo bitabiriye. Nuvuga ngo isi cya kintu yari ifite cyitwaga UN, gifite ubushobozi bwo guhuza abayobozi bose bakagira icyo baganiraho, bakagira n'amasezerano bagisinyiramo bazajya bagenderaho, cyarashwanyaguritse. Twatangiye tubona Abarusiya batangiza imishinga yabo ahangaha muri Arctique. Nta masezerano Gorbachev yararagiranye n'Abanyamerika ko aha hantu hatazigera hakorwaho, kuko niho hantu navuga ko hahereza ubuhehere cyangwa se hatuma Abanyaburayi bagira ikirere cyiza n'abari Abanyamerika n'isi yose muri rusange, kubera ko aha muri Arctique ni ahantu mu rubura rwinshi cyane isi ikeneye. Bumvikana ko malgré ko harimo ubutunzi bwinshi cyane, nta muntu uzigera ahagera. Intambara zabo bazagira zose ntabwo zizigera zihagera. Ibyo bazarwanira byose aho ngaho ntihazigera haba mu kibazo. Ariko nkuko nabibabwiye, Abarusiya bafite 40% ya Arctique. Ubu batangije imishinga yabo ikomeye cyane, narabiberetse mu kiganiro cyitwa imishinga ya Putin. Mugende mukirebe, ni ikiganiro cyiza kiri hasi mu biganiro twakoze. Ni ukuvuga ngo uyu munsi nta kintu cyitwa kwicara tuganire turebe ikisi ikeneye. Oya, ubu byose byaterewe mu kirere. Biturutse hehe? Kuri iyi ntambara yo muri Ukraine. Ibyo rero njye mbibonamo ikibazo gikomeye, kuko iyi ntambara niba y'isi yose ikaba, nibwo bwa mbere hazaba habaye intambara y'isi yose Umunyamerika ayitangiye. Ubundi ari intambara mbere y'isi yose, ari ya kabiri y'isi yose, Umunyamerika yazagamo aje kuzimya umuriro. Uyu munsi ibaye Umunyamerika bari mu bayitangiye. Murabyumva ko irangiye batanakoresheje n'izo ntwaro za kirimbuzi, nubwo bidashoboka, Umunyamerika yabasubira ku isuka kuko yayivamo afite ubukene budasanzwe, kuko Abanyamerika murabizi gushora mu ntambara bashora amafaranga menshi cyane. So rero ikibazo gishobora guturuka hehe? Niho tugiye kurebera hamwe. Muri iyi ntambara yo muri Gaza, mwarabibonye umugaba mukuru w'ingabo z'Abahouthis bangaba bo muri Yemen yatangaje ko Yemen idashobora kurebera ibiri kubera muri Gaza, ko Yemen yinjiye mu ntambara. Anatangaza ko Yemen yarashe misile nyinshi ku butaka bwa Israel. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo Yemen irasa iciye hejuru ya Arabia Saudite, ikagenda ikarasa muri Israel. Abo ni abambere binjiye mu ntambara. Ntabwo tuzi ngo Liban na Hezbollah barinjira ryari, nubwo umuyobozi wabo yatangaje ko ibi bintu batabirimo, batazi nuko Hamas yateguye ibitero byayo. Ntabwo bisobanuye ko Hamas itakwinjira muri intambara igihe cyari cyo cyose. Hamas kwinjira mu ntambara bisobanuye iki? Bisobanuye Liban kwinjira mu ntambara, bisobanuye Iran kwinjira mu ntambara, bisobanuye ibintu byinshi cyane.
twarabibonye abanyayisiraheli bamaze iminsi barasa ibisasu bikagera no ku butaka bw'abanyamisiri. Abanyamisiri bafite umujinya uri hejuru, nubwo leta yabo isanzwe ikorana n'abanyayisiraheli, ariko bafite umujinya wo ku rwego rwo hejuru ku buryo utazi ngo bareactinga gute. Ubwo ibizakurikiraho bivuga ngo umushinwa aragenda mu yihe swing, umurusiya aragenda mu yihe, umunyakoreya arajya mu yihe, cyangwa se umunyamerika araza, kuko umunyamerika we bizatangira arimo. Ntabwo mvuze ngo bizatangira arimo, wenda reka mvuge ngo byatangira arimo, kubera ko ari muri centre y'iki kibazo cya Israel. Igihe rero abandi bagenda babiziramo niko byagenda biba bibi kurushaho. Uyu munsi nubwo tuvuga ngo Iran ntabwo ifite intwaro ya kirimbuzi, ntabwo wabimenya. Niba Iran uyu munsi yararonshinze hypersonique yayo, ni ikintu gikomeye cyane. Ubu n'abanyayisiraheli barabizi ko bafite ikibazo gikomeye cyane, kuko Iran yarasa ishaka muri Israel. Nicyo kibi cyiza intwaro ziri hypersonique. Mwari mubizi, twari tubizi ko Israel ifite izi niba ari dome shadow zabo, ikoranabuhanga ryabo ry'ubwirinzi bwo mu kirere burenze, twari tuzi ko bunarenze patriotique burenze, ariko Hamas ku itariki 7 yatweretse iki? Tujye tubireba gutyo, kubera ko hari ibintu twari dusanzwe tuzi, kubera aho tubisoma, kubera ko tubibwirwa, ariko iyo bigeze igihe cyo kubona realite tubona ibintu bitandukanye n'ibyo twari tuzi. Niyo ngo ku itariki 7 Hamas icyo yakoze, iri koranabuhanga ryose yarishyize hasi. Ni gute muterwa n'abantu barimo kugendera mu tudege bikoreye tumeze nk'imitaka, tumeze nk'ingorofani ifite amababa? Ikintu gikomeye, misile zabo zikagera ku butaka bwa Israel. Rero icyo ngicyo kibazeho Iran n'ikoranabuhanga ryayo n'amadrone yayo. Twarabibonye izi Shahed zabo ni drone mbi cyane, ntabwo ziragera mu maboko yande. Izi drone ntabwo ziragera mu maboko ya Hezbollah. Icyo gihe rero kigeze cyaba ari kibi cyane. Ubu ngubu ni ukuvuga ngo isi yose irimo kureba Israel ngo ifite uburenganzira bwo kwirwanaho. Niba ari ukwirwanaho muri buriya buryo, ni ukuvuga ngo isi yose ishyigikiye ubwicanyi. Mbone kuvuga isi yose, isi ikomeye, isi y'Abanyamerika, Abongereza, Abafaransa, Abakire, abo bose bari ku ruhande rwa Israel. Ariko ibiri kuba muri Gaza ni ibindi. Njyewe iki kiganiro cyo muri Gaza mba numva nta n'imbaraga mfite zo kugikora, ntababeshyi, kubera ko ni ukuvuga ibintu biteye agahinda gusa. Ejo numvaga TikTok y'Abanyayisiraheli barimo kuganira. Uyumvise ntago wamenya ko ari abantu bakorewe jenoside barimo kuvuga ayo magambo. Ntago wamenya ko ari abantu bakorewe jenoside barimo kuvuga ayo magambo. Yari TikTok iriho abantu bagera muri 7 b'Abanyayisiraheli bavuga Igifaransa, barimo kuvuga ngo umwe arimo kubaza abandi ngo je vais vous poser une petite question, ngo pourquoi il y a pas beaucoup des enfants dans les écoles à Gaza? Imaginez-vous. Noneho undi aramusubiza ati ngo nuko twisha abana bose muri Gaza, hafi ya bose. Ari proud, avuga ukuntu ngo benshi ngo bari munsi ya decombre, uvuga ngo benshi bari munsi y'ibizu byasenyutse. Ikintu kibabaje cyane, kinakwereka ko isi iri ku kaguru kamwe, kubera ko uko Israel ikomeza kurenga umurongo, niko no kwihangana kw'ibihugu by'Abarabu n'ibibiri inyuma byose kuzakomeza kugorana. Twabonye Vladimir Putin yohereje amatoni n'amatoni y'inkunga z'ibyo kurya ngaha muri Gaza. Ni ibintu bikomeje ubu ngubu muri humanitarian, nyine ibihugu byose biri gutanga inkunga z'ibyo kurya, imiti n'ibiki, ariko
Israel nikomeza gukora ibyo bintu ku rwego iri kubikoraho kandi iri proud, nayo iri kugana ahantu habi. Buri ikintu cyose kigeze ku rwego rwo gukora amahano kiba kigeze ku rwego rwa nyuma rwacyo, ku bushorishori ahantu kigiye kwibarangura. Abanya-Israel murabizi, tugendeye ku mateka dukura muri Bible, amusore nge sinemera Bible, ariko tugendeye ku mateka dukura muri Bible, ni abantu bagiye bateshwa igihugu cyabo inshuro nyinshi cyane. Murabyibuka Musa bakura mu Misiri ngo abajyana abasubiza ku butaka bw'isezerano, bakamara imyaka 40 ingahe ngo bazenguruka ahantu ibintu bidasobanutse biri mu mateka aho ngaho. Ariko nyine ni akantu nagira ngo mutekerezeho, kongera ukaza ku gihe cya Yuda arwana na Goliyati. Icyo gihe cyari igihe cy'Abaperse, ubwami bwa Babuloni bwarabigaruriye. Mbese n'abantu bagiye bigarurirwa inshuro nyinshi cyane, none bari bagize amahirwe yo gusubira ku gihugu cyabo. Ikintu bagombaga guhora ni gukora, nyuma yo gukora igihugu bita Israel, bagombaga gukora ikintu bita gushakisha amasezerano bagirana na biriya bihugu, bagaturana nabyo nk'ibihugu, bagaturana na Palestina nk'igihugu, bakagira uburyo babanamo ariko butari buriya. Hakaba igihugu cyitwa Palestina, hakaba igihugu cyitwa Israel. Isi yose ikabigiramo uruhare, isi yose igatanga iyo garanti. Niba UN ihari, niba ubwo gukorera hamwe ku isi guhari, iyo garanti bashobora kuyiha Palestina bakayihana na Israel. Ariko icyo byose byarabananiye. Uyu munsi ni ukuvuga ngo Abanya-Palestina barabakubisura bakubita bakura mu butaka bwabo bwose, bamwe biberanga za Jordania na hehe, abandi bari muri Gaza ugiye kubamarirayo. Biravugwa ko abazasigara ushobora kubirukana bakajya mu misozi ya Sinai. Ariko ikizakurikiraho ni iki? N'iryo koranabuhanga ryose twavuze rimaze kugera muri ibyo bihugu by'Abarabu n'ibindi bihugu byinshi bitishimiye ibyo Israel iri gukora bishobora gufasha ibyo bihugu by'Abarabu. Ni ikibazo gikomeye cyane, gikomeye cyane, kubera ko intambara ntabwo ubuze ukuntu izarangira. Uyijyamo ariko ntubuze ukuntu izarangira. Abanya-Israel rero niba biyemeje kumaraho Abanya-Palestina, nibitegura umujinya wabari kubona ubugome bwa Israel iri gukora. Mwarabibonye ko mu mastade baririmba Palestina, za Londres, za hehe, abaturage ku isi yose bimeze nk'igihe intambara yo muri Vietnam yabaga, Amerika irimo kwica abantu muri Vietnam. Isi yose yarahagurutse irigaragambya, Amerika igira isoni ivayo. Israel rero uyu munsi yo nta soni ifite zo kwica, bari no gukora n'ibiganiro. Ubwo ngubwo ndi kuvuga iyo TikTok ni abaturage. Ariko muzambabarire mukurikirane iyi televiziyo y'Abanya-Israel bita E24 iba kuri Canal Plus. Muzambabarire mujye muyikurikirana mwumva amagambo ahavugirwa, muzatekereza ko ari nk'abanazi bazutse barimo kuvuga. Niyo mpamvu intambara yo muri Israel irambabaza cyane cyane, kubera ko ndi mu gihugu cyabayemo jenoside. Nzi kugira ngo jenoside ibaho ibibanza, kanze mbibabwire bimwe na bimwe muri iki kiganiro ndimo kubona. Tuvana icyo ngicyo cy'abantu bavuga ngo bari proud yuko bisha abana benshi muri Gaza. Dufate umugaba cyangwa se umuvugizi w'igisirikare cy'Abanya-Israel ufata ijambo akavuga ngo muri Gaza ni inyamaswa, tugomba kubafata nk'inyamaswa. Murabyumva ibyo bintu? Muri Gaza ni abateroriste bose, niko ubuvuzi. Ni ukubanza kubagira inyamaswa, kubagira ikintu kibi. Murabizi mu Rwanda niko byatangiye, bikarangira ba bantu nta gaciro, nyine ari abantu bo gukurwaho. Izo step zose rero zigenda zibaho, kurundira abantu mu bigo. Ubu ngubu Gaza ntabwo ari umujyi, ntabwo ari iki, ni gereza irangaye hejuru, nyine hejuru irafunguye ariko ni gereza. Ni gereza.
rero ibyo byose, aya mafoto muri kubona y'abana barimo gukurwa mu mazu yasenyutse bapfuye, hariho nabonye yasohoye akaganza mu matafari, umwana muto utaragira n'umwaka, ni ibintu biteye agahinda cyane. Isi yose rero iri kubireba, kandi ibihugu iyi si itabashije gusenya, nafuna ko abanyamerika batabashije gusenya, birakomeye. Ni ukuvuga ngo Iraq yo usibye gutanga abasirikari iri tayari. Ni ukuvuga ngo abaturage ba Iraq bari tayari kwinjira mu bisirikare bijya gufasha abanyagaza. Yo yarasenywe. Syria yarasenywe. Libya yarasenywe. Ariko Iran irakomeye. Turukiya irakomeye. Mwarabyumvishe Erdogan amagambo yavuze. Asomera abanyaburayi biyita abantu bazi uburenganzira bw'ikiremwa muntu, abantu bazi iki, avuga ko ubu ngubu abanyaburayi intambwe barimo gufata muri ibi bintu biri kubera muri Gaza iteye agahinda. Anavuga ko Turukiya yiteguye kuzatanga byose bishoboka kugira ngo abanyapalestina bibohore. Twongereho ibindi bihugu nabyo bikomeye. Ntago wari uzi ko Yemen, malgré intambara zihamaze igihe, ntago wari uzi ko aba Houthis bashobora kurasa muri Israel. Ibyo rero ni ibintu ntasengera ngo ntibizabeho. Ntibizabeho kubera ko hari ikindi kintu mugomba kumenya. Nihagira ikindi gihugu kimwe kiyongera muri iyi ntambara, ntimwuyumve nk'intambara izabera hariya gusa. Natwe hano ingaruka zizatugeraho. Turacyahanganye n'ingaruka z'intambara yo muri Ukraine. Abayobozi b'isi batagira imibare bagenda bagafatira ibihano ibintu bitunze abantu. Ni gute ufunga peteroli, ni gute ufunga ibyo kurya, ni gute ufunga ni gute ngo uri guhana Umurusiya, uko umuhana ararushaho gukomera no kukurusha, ntukomeje no kwicisha abaturage b'isi yose inzara. Icyo kintu abantu baba bakibona. Icyo kintu abantu baba bakibona. Rero iyi ntambara ni ugusenga ntizabeho, kuko nibaho kizaba ari ikintu kibi cyane. Urumva ubwo za Iran ni ibihugu biproducinga peterole, za Arabia Saudite ntishobora gutinda kuyizamo. Ibihugu byinshi bifatiye isi runini mu bijyanye n'ingufu bizaba biri muri iyi ntambara, na za Qatar na za hehe. Ntimushobora kumenya ikizavamo. So ni ugukomeza twebwe tugasaba ko habaho ceasefire muri Gaza, ibintu bitararenga inkombe, kuko murabona ko ikibazo cya Ukraine cyo cyarangiye. Twabikozeho n'ikiganiro, wasubira inyuma ukakireba, cyo cyarangiye. Ubu ni ugusengera isi kugira ngo ibone amahoro, intambara zihagarare. Amahoro kuri mwese rero. Dukomeze twinywere KDB whisky, KDB vodka, KDB dry gin, twigurira amawine meza ya KDB, duhesha inoti zacu agaciro. Amahoro kuri mwese. Amahoro kuri mwese inshuti za Waka Waka Podcast, ndabaramukije cyane, nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri hose. Uyu munsi rero reka twongere tuganire kuri iyi ntambara yo muri Ukraine, ahakomeje kugaragara icyo nakwita nk'amacakubiri hagati y'inzego za gisirikari n'inzego za politike, aho uyu Zaluzhny ndetse na Zelensky batarimo kumvikana kuri byinshi. Tunaganire ku makosa abacommanders cyangwa se commanders b'ingabo za Ukraine bamaze iminsi bakora. Hariho impfu z'abasirikari benshi cyane b'abanya Ukraine bapfiriye muri Zaporizhia. Tuganire abo muri Kherson, tuganire no kuri ibitero bya Ukraine ikomeje kugaba haba muri Crimea cyangwa se kuri aya mato
y'Abarusiya. Ibyo nibyo tugiye kuganiraho muri iyi podcast, ariko tunarebere hamwe icyerekezo cy'iyi ntambara iri kwerekeza hehe. Ese turimo turabona umusozo wayo uri hafi cyangwa se uracyari kure? Ibyo nibyo tugiye kuganiraho muri iyi podcast, ariko munabyibuke ko kubera ukuntu hakonje cyane tuba turi kwinywera ibinyobwa bya KDB dukunda cyane. Akaba rero ari ibinyobwa uzasanga ahantu hose mu ma supermarket cyangwa se mu marika store yose. Bakaba badufitiye vodka nziza cyane, bakatugira dry gin nziza cyane, bafite ama whisky meza cyane, bakagira ama wine, ama red wine, ama white wine meza cyane, aho bafite icupa ry'amaritiro 3. Murumva ko ushobora kurigura ukaritereka iwawe cyangwa se ukajya mu kirori cyawe hagashya. Iyo rero ni KDB ikomeje kuturyohereza nk'abana, bakangurira namwe guhitamo icupa rya KDB, tukava kuri bwa buyoga bwa suruduwiri baba batubeshya. Yes, rero tudatinze reka twinjire mu kiganiro cyacu rero, tuganira cyane ubushize. Mu kiganiro cy'ubushize twaganiriye kuri interview Zaluzhny, umugaba mukuru w'ingabo za Ukraine, yari yagize, aho yavugaga ko igisirikare cye cyangwa se n'intambara ya Ukraine ubu ngubu bari muri impasse kubera ko contre-offensive itagishobotse, agaragaza ko bari bafite target yo gutobora bakaba bagera kuri Dnipro kugira ngo babashe gucamo ibice Abarusiya cyangwa se gucamo ibice Abarusiya bafashe. Akavuga ko rero ibyo bintu bitakunze kubera amakosa yagaragaje muri iyo interview, avuga uburyo ibyo yibeshyeho. Mushobora kujya muri interview twakoze cyangwa se ikiganiro twakoze ubushize mukabirebamo. Gusa noneho tunavugana Zelensky waje avuga ko batari muri impasse, ko intambara yabo ikomeje, kuko uwumvise amagambo ya Zelensky avuga ubona ko ari we muntu wenyine usigaye wizeye ko Ukraine ishobora gutsinda Uburusiya. Ubu rero akaba atangiye kuba amera nkaho atakara, kubera ko murabona ibihugu byose byafashaga Ukraine bitangiye gucika intege cyangwa se no kugabanya inkunga zabyo cyangwa se no kuzihagarika, cyane ubwo n'intambara yo muri Gaza yatangiraga. Murabizi ibi bihugu Israel niyo iri imbere cyane, inkunga zabo zose ubu niho zirimo kwerekeza. Uyu Zelensky rero akaba yaragaragaye avuga ko ibyo Zaluzhny yavugaga atari byo, ko urugamba rwabo barukomeje. Ibyo bikaba byaragaragaje gucikamo ibice hagati y'inzego za gisirikare za Ukraine ndetse n'inzego za politike, kubera ko inzego za gisirikare zirabona ko bidashoboka, zirabona ko ari ibikoresho, ari abasirikari, nk'uko Zaluzhny yabivuze muri iyo interview, avuga ko abasirikare bafite umubare mwinshi w'abasirikare bashobora no kwinjiza n'abandi benshi mu gihe Ukraine itarabishobora. Avuga ko rero icyo ngicyo ari ikibazo gikomeye cyane. Ibyo ngibyo rero byose uyu Zelensky akaba atabibona. Zelensky rero mu ma interview nawe yagiye akora muri iki cyumweru cyashize, nyuma yuko inkunga nyinshi zigabanyijwe izindi zikagabanywa, we aragenda avuga ati mudufashe, muduhe ibikoresho turwane dutsinde iyi ntambara. Ubundi akongera akavuga ati noneho basi niba mudashaka kudufasha mutugurize aho ngaho. Ariko ho narasetse cyane, avuga ati mutugurize, abanya Ukraine bazajya ku ishuri bakore, bishyure imisoro, tubishyure amafaranga yanyu. Murabyumva rero ko hatabayeho gutekereza uburyo iyi ntambara yarangira, uyu Zelensky ashobora gushiduka ahubwo iki gihugu cya Ukraine yaragishyize mu madeni atazagira icyo kimara, kuko ibyose byari byo byose baguriza Ukraine byo kwifasha muri iyi ntambara ni ibintu bitazagira biyigeza ku ntsinzi. Ni ukuvuga ngo ni ibintu abanya Ukraine bashobora kuzisanga bari kwishyura imyaka n'imyaka kandi ntacyo byabamariye. Ibice byabo Abarusiya bafashe byaragumye ku Burusiya. Rero ni ibintu Zelensky yavuze mpita mbitekerezamo ibintu byinshi, kubera ko murumva Zelensky ashobora kuvaho. Murabizi hari na za opposition ziri kuzamuka ngaha muri Ukraine, ntabwo ari ibyo bibazo bihari bya Zelensky n'igisirikare, hari na za opposition ziri kuzamuka ahangaha muri Ukraine zibona ibintu ukundi. Ibyo byose rero bituma Zelensky ubona ko ashobora kuzasiga igihugu mu bibazo bikomeye cyane by'amadeni menshi cyane, kuko ako kantu nubwo yakavuze avuga ati noneho niba mudashaka kuduha nimutugurize tuzabishyura. Noneho hagiye kuvuga uburyo bazishyura, avuga ati abana bacu bazajya ku ishuri bige, bazakora, bishyura imisoro, twishyura ayo madeni. Imisoro twishyura
niyo kwishyura, niyo kugira ngo ibihugu byacu bitere imbere. Niba ucuruza ugatanga imisoro, akazi kawe ukora ugatanga imisoro, ukayitangira igihe, uri umuntu ukunda igihugu, ikintu cya mbere uba ushaka no kugira ngo igihugu gitere imbere, imihanda ikorwe, ibitaro bikorwe, amashuri akorwe, ibintu byose bigende neza. Tekereza rero igihe ayo mafaranga twaba tuyasora twishyura intambara zitagize icyo zitumarira, twashyizwemo n'abandi bantu. Ni ikibazo gikomeye cyane, kuko ibyo nanjye nabyibazaga nkavuga ati ibi bintu byose barimo gutanga muri Ukraine ni free cyangwa harimo n'iby'amadeni? Ikigaragara nuko harimo n'iby'amadeni. Ibyo rero ni ibintu bikomeje kuba ibibazo bikomeye cyane. N'amatora yo muri Ukraine, uyu Zelensky arimo gushaka gusubiza inyuma avuga ko igihugu kiri mu ntambara, amatora adashoboka, nyamara abandi atari ko babibona. Ikindi kandi kuba iki gihugu gishyira imbere kurwanira demokarasi, kivuga ko kiri mu bihugu bya demokarasi, ni ukuvuga ngo amatora agombye kuba uko byagenda kose, kuko mu mwaka utaha mu Burusiya amatora azaba. Ibaza igihe mu gihugu cya demokarasi azaba atabaye, aho bita muri dictature byabaye. Ubwo rero urumva ko ibyo byose ni ibintu abantu bakomeje kurebera hamwe. Twagaruka rero ku mirongo ya gisirikare cyangwa se ku mirongo y'urugamba, ukabona ko abanya-Ukraine bakomeje gukora amakosa menshi cyane ku rugamba. Twabonye cyangwa se abantu bakurikira babonye umubare munini w'abasirikare barenga 30 bapfiriye muri Zaporizhia, aho bari bateranyirijwe aba-officier. Mu by'ukuri ni aba-officier kuko bari bagiye gutanga imidari y'abari bamaze iminsi bitwara neza ku rugamba. Ahangaha rero aho bateraniye, abarusiya barahamenye, drone yabo ibasha gutanga amakordone y'aho hantu, hahita haraswa, abasirikari bose bapfiramo. Ibyo akaba ari ibintu Zelensky yahise avuga ko ari amakosa bagiye gukoraho iperereza, yihanganisha imiryango y'abasirikari baguye muri icyo gitero. Ibyo rero bikaba ari n'ibintu bikwereka ko harimo ikintu cyo kunanirwa. Ni gute ufata abasirikari bakiri ku rugamba ukajya kubateranyiriza ahantu hamwe, uzi ko hejuru hari amaso y'abarusiya? Ikindi kandi aha muri Zaporizhia ni ahantu abarusiya batabura support y'abaturage, bababwira ati hano hari kuba ibintu. Ibyo rero ni ibintu byose bigaragaza ko harimo muri shene ya komandema y'abanya-Ukraine harimo ikintu kitari kugenda neza. Wanabihuza nanone n'indi tragedy iheruka kuba nanone muri Kherson, naho haguye abasirikari ba Ukraine benshi cyane gutyo, kubera kumenya aho bari kandi bahateraniye ari benshi. Nacyo ni ikibazo ko n'abasirikari bari bavuye ku ikosi bazanywe aho ngo bagiye gushyirwa ku mirongo y'urugamba, naho izi drone z'abarusiya zirahabona, ziraharasa. Ibyo rero akaba ari ibintu byakoze mu nda cyane, cyangwa se byababaje cyane abasirikari ba Ukraine, bakomeje kugenda batakariza inzego zabo za politike cyangwa se n'iz'ubuyobozi bwabo zibayobora, barimo kugenda bazitakariza icyizere. Bikaba ari ibintu bigaragaza ko iyi ntambara ya Ukraine urebye neza, ukareba aho irimo kugana, iyi ntambara ya Ukraine urebye wavuga ko iri kugana ku musozo wayo. Irugana ku musozo wayo kubera ko niba ibi bihugu by'abanyamerika, hakabaho ibihugu by'abanyaburayi, byose birimo kugenda bihagarika inkunga zabo, abandi bakazigabanya, ntago Ukraine ishobora gusurvivinga idafite izi nkunga z'ibi bihugu byose. Ibyo rero bikaba bigomba kwisunikira ku meza y'ibiganiro, bikaba ari ibintu bikomeje kunyura hirya, ariko bisaba abayobozi ba Ukraine kujya ku meza y'ibiganiro n'abarusiya kugira ngo barebere hamwe uburyo iyi ntambara yarangira. Bikaba rero ari ibintu tuzakomeza gukurikirana mu gihe Vladimir Putin we n'abashinwa bakomeje kuzamura gahunda zabo, turi buze kuganiraho mu kiganiro gikurikira. Gusa nagira ngo tuganire kuri ibyo bintu byo ku rugamba, muri ibyo bintu biri kubera ku rugamba, kubera ko hari n'umuntu wanyandikiye message cyangwa se wanyandikiye comment mu kiganiro twari twakoze ubushize tuvuga kuri aya magambo ya Zaluzhny. Umwe mu bashyigikiye Ukraine muri comment, cyangwa se mu bari ku ruhande rwa Ukraine, nkuko nanjye mubwira ngo ndi ku ruhande rw'Uburusiya, yaravuze ati uratubeshya, ujye uvuga n'ibibera muri Crimea, uvuga ibitero abanya-Ukraine barimo kugaba kuri aya mato y'abarusiya. Nibyo naranabibabwiye mu biganiro byabanje, abantu bakurikira ibiganiro dukora hano kuri Waka Waka mwarabyumvise, nababwiye ko igihe cyose abarusiya batarabasha gukura abanya-Ukraine ku nkombe z'aya mazi, amato yabo ntabwo azigera agira umutekano. Ibyo rero ni igitero ushobora gutera gutyo kuvuga ngo narashe muri komandema z'abarusiya muri Crimea, narashe ku bwato bw'abarusiya, ariko none se ku mirongo y'urugamba icyo kintu hari ikintu gihindura?
icyo gitero baba bakoze, iyo drone babohereje muri Crimea, hari ikintu hindura ku mirongo y'urugamba? Nta na gitoya. Ibyo nibyo mba ndi kuvuga, ahubwo bikurura namwe isenywa ry'ibindi bintu byinshi ku ruhande rwa Ukraine bitakagombye gusenywa. Nicyo kintu navuga nanakubwira, nuko ibyo bintu bizakomeza kubaho igihe cyose abarusiya batarakontorora izi nkombe z'aya mazi ku ruhande rwa Ukraine. Bazakomeza kugira ibibazo by'ibi bitero by'abanya-Ukraine. Ikindi nakubwira nuko kuba nta kintu bihindura ku mirongo y'urugamba, abanya-Ukraine icyo baba bashaka, Zelensky cyaba ashaka, ntabwo ni ukuvuga ngo we aba yabonye ko ku murongo w'urugamba yabuze amakuru, yabuze icyo avuga, ingabo ze ziri mu bibazo bikomeye cyane. Noneho we agashaka ikintu kiri buze gukora highlight ko abanya-Ukraine barashe iki n'iki, abanya-Ukraine barashe aha n'aha, abanya-Ukraine bafite ubushobozi bwo kurasa aha n'aha. Iyo ngiyo niyo highlight uyu Zelensky aba ashaka. Nk'uko mubizi, ni umuntu wa media, ni umuntu ushaka kuvuga ko hari ikintu yakoze muri media, ariko mu by'ukuri ku mirongo y'urugamba nta kintu bihindura. Ntabwo ibyo ngibyo biri bwongera abasirikare ku mirongo y'urugamba, ibyo ntibiri buze gukura abasirikare b'Abarusiya muri position zabo ku mirongo y'urugamba. Kandi numbwira ngo hano hari ibibazo n'ibiki, nakubwira ko ubu ngubu ingabo za Ukraine zifite ibibazo bikomeye cyane muri Avdiivka. Nimukomeza kureba muraza kubona ko ahangaha hashobora kuzafatirwa umubare munini w'abasirikare ba Ukraine nk'uko byabaye muri Mariupol. Ibyo ni ibintu bishoboka cyane muri Avdiivka. So ni ibintu biba bitandukanye. Iyo kuba waza ugatera akantu muri Crimea ukavuga ngo nagateye, bitandukanye no ko na operasiyo irimo gukorwa n'Abarusiya ahangaha muri Avdiivka. Biratandukanye cyane. Niba murimo gukurikira intambara iri kubera muri Avdiivka, murabona ko ingabo za Ukraine zishobora kuzengurukirwa muri aka kagi zigahafatirwa ari nyinshi cyane. Ni ibintu bishoboka cyane, kubera ko ni intambara imaze igihe irimo kubera ahangaha, kandi dutegereje kureba uburyo izarangira. Ariko ingabo za Ukraine zimerewe nabi muri Avdiivka. So rero iyi ntambara biba bisaba kugira ngo uyirebe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera ko niba ari highlight z'amakuru twarabibonye, abanya-Ukraine banarasa na drone zabo muri Moscow rwose. Ntubizi se ko zirahagera rwose. So rero utwo ngutwo ni highlight za Zelensky aba ashaka kumva ko yakoze akanaka, ariko nujya ujya kubibara ujye ugenda urebe ku murongo w'urugamba nta gihinduka. Batangiye batera izi drone bavuga ko bashaka kudestabiliza Abarusiya, batangire bigaragambye contre Putin. Ariko ikiri kugaragara ni iki? Popularity ya Putin iri kurushaho kuzamuka mu Burusiya no ku isi hose. Yego. Ikindi kandi hari undi nawe waje muri comment aravuga ati uri ku ruhande rumwe, umunyamakuru mwiza, nuvuga amakuru yo ku mpande zose. Njyewe ntabwo ndi umunyamakuru, iyi ni podcast yanjye, ndaza nkavuga ibyabaye, nkavuga uko mbibona, tukabisesengura, kubera ko twaje kubona ko abanyamakuru batubeshya ibintu byinshi. Kuko umunyamakuru wese aba afite igitangazamakuru akorera, kiba gifite politike kigenderaho, kiba gifite misiyo bagihaye gukora. Twarabibonye muri izi za France 24, za CNN, za BBC. Ni ibinyamakuru twari tuzi ko bikomeye cyane, ariko urebye fake news bamaze iminsi batangaza. Reba nk'ibiheruka byabaye kuri CNN, batangaza inkuru ngo y'abana 40 b'abanya-Israel baciwe imitwe. Iyo nkuru byaje kugaragara ko ari fake, ariko CNN yarayitangaje inshuro nyinshi. Murebe propaganda z'aya mateleviziyo, za BBC, za hehe, zagiye zikora propaganda muri iyi ntambara. Putin afite kanseri agiye gupfa, Putin intwaro zamushiriye, Putin abaoligake bagiye kumurekura, Putin. Uyu munsi kiri kugaragara n'iki? Ni Putin ukomeye kurusha mbere, haba mu bya politiki, haba no mu buzima. N'iki mwarabibonye mu cyumweru gishize yasuye Gerasimov na Shoigu ku birindiro bikuru by'ingabo z'Abarusiya, aho bamuhaye raporo y'ibiri kujya mbere ku rugamba, ibiri kubera muri Ukraine. Aho uko bigaragara nuko Abarusiya barashaka kuba bagira igice kinini bafata kuri Ukraine mbere yuko binjira mu mpeshyi, na mbere yuko Vladimir Putin atangaza kandidatire ye mu matora ataha. Ni ugukomeza rero tukabikurikirana. Gusa nababwira ko ntabwo ndi umunyamakuru. Abakunda abanyamakuru,
abanyamakuru benshi kuri YouTube wagenda ukareba amakuru, ariko hano twebwe turasesengura, ukampa igitekerezo cyawe nawe kukibona, n'undi akakima uko akibona, kugira ngo badakomeza kutubeshya. Iyi niyo mpamvu y'aya podcast cyangwa se amacano ari personal y'abantu baza bakavuga ati ngewe ibintu ndabibona gutya na gutya na gutya na gutya na gutya. Iyi ni Waka Waka rero, ni Waka Waka podcast. Ndabakunda cyane kandi ndabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Mu kanya tugiye kuganira ku biri kuba muri Israel, turebere hamwe ubwicanyi bukomeje gukorerwa ahangaha muri Gaza, n'isi iri kurebera ese ibi bintu biraganisha isi hehe, kuko duhora tuvuga ngo genocide never again, ariko ikigaragara genocide ishobora kuba irimo kuba cyangwa se iri kuba muri Gaza. Ni ukubikurikirana tukabireba, turaje tubiganireho mu kanya muri Waka Waka podcast. Dukomeze twinywera ibinyobwa bya KDB whisky, KDB dry gin, KDB vodka, bafite wine, red wine, bafite white wine, karito nziza cyangwa se icupa ryiza cyane waribona muri KDB ry'amaritiro 3. Dukomeze turyoherwe rero, amahoro kuri mwese. Amahoro kuri mwese nshuti za Waka Waka podcast, ndabaramukije cyane, nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza aho muri hose. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuri Avdiivka, ni Avdiivka yes Rasta. Uyu mujyi rero biragoye kuwusubiramo, cyangwa se imijyi yo muri Ukraine biragoye kuyivuga imyinshi, ariko uyu mujyi nababwiye ko harimo kuberamo intambara ikomeye cyane. Mbabwira ko ndetse n'abanya-Ukraine barimo kugwa mu mutego usa n'uwo baguyemo muri Mariupol. Ese bimeze bite? Ese ingabo za Ukraine zirimo ziragotwa n'iz'Uburusiya biri guturuka hehe? Turaje tubiganireho muri iyi podcast, ariko tuze no kuganira ku makosa akomeje gukorwa n'ingabo za Ukraine cyangwa se muri komandoma zabo, kubera ya macakubiri nababwiye atangiye kugaragara hagati y'inzego za gisirikari n'inzego za politiki. Ibyo byose tugiye kubiganiraho muri iki kiganiro, ariko tunongereho nuko ahangaha muri Ukraine opposition nayo itangiye kuzamuka, kubera ko iki gihugu cyagombaga kuba kiri mu matora mu mwaka utaha. Turabirebera hamwe muri iyi podcast, ariko tuninywera ibinyobwa bya KDB rero nkuko mubizi badufitiye ibinyobwa byiza cyane, badufitiye whisky nziza cyane, bakatugirira vodka nziza cyane iri mu icupa ryiza cyane, bakatugirira dry gin nkuko muyabona amacupa yabo ni meza cyane, bakatugira dry gin nziza cyane, bakagira red wine y'amaritiro 3, bakagira white wine amaritiro 3. Ni ukuvuga ngo nicyo gihe cyacu cyo guhesha amafaranga agaciro, tukava kuri bwa buyoga bwa fake, twinjire mu kiganiro cyacu. Yes, twinywera KDB. Yes rero nkuko twari twabiganiriye ubushize, tugaruka ku makosa yari yabayeho mu gisirikare cya Ukraine, cyane cyane muri Zaporizhia nkuko nababwiye hari habaye gukusanyiriza hamwe kw'aba ofisiye, cyangwa se gukusanyiriza hamwe intwari z'abanya-Ukraine zari zimaze iminsi zitwara neza ku rugamba ahangaha muri Zaporizhia. Bakaba bari bahuriye hamwe bagiye kwambikwa imidende cyangwa se kwambikwa impeta z'ishimwe ko bitwaye neza ku rugamba. Aba bose rero bari bakusanyirijwe hamwe n'abari baturutse Kiev baje kubambika iyi midari, babashije guhitanwa n'ibitero by'Abarusiya, kubera ko Abarusiya bamenye amakuru ku gihe. Izi drone zabo nababwiye mbi cyane mu gutata, zikaba zarabonye ahantu haparitse amamodoka menshi, zibona circulation zose, ariko n'Abarusiya bakaba bari babifitiye amakuru. Izi drone rero nkuko mubizi, iyo zibonye ikintu zitanga coordonnées z'icyo kintu aho kiri, noneho abari hirya kure cyane bakabasha kurasa aho hantu. Nibyo byabaye ahangaha muri Zaporizhia. Umuntu akaba yavuga ko haguyemo intwari nyinshi z'abanya-Ukraine kubera amakosa, nabyita amakosa, kubera ko intambara ntirarangira. Ni gute ukusanya abasirikari bitwaye neza ku rugamba ukabakusanyiriza ahantu hamwe ngo ugiye kubambika impeta, atari bya bindi byo kuvuga ngo murashaka amafoto n'amavideo yo kwerekana ko
mugera ku rugamba abasirikari muhura nabo, ariko murabibona ko nta makosa. Ikindi kandi amakosa nk'aya ngaya nayo yaragaragaye muri Kherson. Twabivuzeho mu kiganiro cy'ubushize, ndi kubigarukaho kugira ngo mbibutse. Muri Kherson aho bari badeployinze abasirikare bavuye mu myitozo, abasirikare bari fresh baje gufasha abandi ku rugamba, aba nabo babashije kubashyira ahantu hamwe, abarusiya babasha kuhamenya, aba nabo bahitanywa n'ibitero by'abarusiya. Ibi nabyo byarabaye no ku barusiya, aho abarusiya nabo bigeze kwibeshya umusirikare wabo bagakoresha telefone. Ni mu gihe cya kera intambara igitangira, nabyo byabaye ikosa ryahitanye abasirikare benshi b'abarusiya. Ibi rero muri iki gihe biri kuba ku basirikare ba Ukraine, kubera cya kintu nababwiye, inzego za politike zirashaka amafoto yo kwerekana mu bitangazamakuru ko hari ikiri gukorwa. Ibyo ngibyo rero kubera kubishakisha cyane bigatuma bakora amakosa atuma abasirikari babo bagwa mu byo nakwita nk'imitego, cyangwa se bagwa mu bitero by'abarusiya batakagombye kuba bagwamo, kubera ko ntibyumvikana. Kuko Zaporizhzhia urugamba rurakomeje, ntirurahagarara. Kherson urugamba rurakomeje. Ahangaha muri Avdiivka tugiye kuganiraho, ibintu bimeze nabi. Numva atari igihe cyo kuba wakusanyiriza hamwe abasirikari. Murabizi Zaluzhny muri interview yari yakoze, yari yavuze ko intambara ya Ukraine, avuga ko abanya-Ukraine ubu ngubu bari muri impasse kubera ko intambara yarabananiye, nta n'ikigaragaza ko bashobora gutsinda intambara. Zelensky agaruka avuga ko intambara itabananiye, bagomba gukomeza bakarwana. Narabibabwiye mu kiganiro cy'ubushize, abashaka kumva ibyo yari yavuze mwajya mu kiganiro cy'ubushize. Ariko noneho ahangaha muri Avdiivka nababwira ko abarusiya bakomeje kugota ingabo za Ukraine muri uyu mujyi, kandi nibabasha kubagota batarayisohokamo Avdiivka yose, haraza gufatirwa umubare munini cyane w'abasirikari b'abanya-Ukraine. Nk'uko nabibabwiye mbere y'uko winter cyangwa se igihe cy'ubukonje gitangira, abarusiya barashaka kuba hari ikintu kigaragara bafashe, kubera ko nabo murabizi barimo kugana mu matora umwaka utaha, aho Vladimir Putin ateganya gutangaza kandidatire yiwe. Murabyumva namwe, ntabwo ashobora gutangaza kandidatire yiwe mu gihe cyose nta kintu kigaragara kiraba ku rugamba. So Avdiivka rero ni kimwe muri ibyo ngibyo, ariko tukanategereza n'ikindi kintu gishobora kuba, kubera ko abarusiya nk'uko mubizi, abarusiya bamaze igihe badeployinze abandi basirikari bashyashya benshi. Ari nayo mpamvu Zaluzhny yari yihebye agakora iriya interview yakoze, ni ukubera yabonye umubare munini abarusiya barimo kohereza ku rugamba. Ari nabwo yavuze ati twibeshye ku Burusiya. Aranikina aravuga ati igihugu cyose cyatakaza umubare munini w'abasirikari nk'abo twishe b'Uburusiya cyava mu ntambara. Aho ngo yashaka kugaragaza ko hari akantu bakoze ku rugamba, ariko iyo ni propaganda, namwe murabyumva. Ariko ikintu kirimo muri iryo jambo yavuze nuko ntago bashobora gushyikira umubare w'abasirikari b'Uburusiya. Ntibishoboka kuko n'umubare w'abaturage uratandukanye. Kongeraho ko n'aba banya-Ukraine benshi ntibashyigikiye intambara. Kongeraho ko mu baturage bari basanzwe bafite igice cya Donbass n'iki gice cyose cya Zaporizhzhia na hehe, abarusiya bigaruriye abaturage babo, ntago bakiri kuri Ukraine. Abahunze nabo ni benshi. Ni ukuvuga ngo Ukraine igiye mu ntambara ndende yakwisanga abaturage bagiye gushira ku rugamba, kuko niba abarusiya bagumye mu mirongo yabo ntibakore contre-offensive ngo barangize abanya-Ukraine bagakomeza bakora ibitero shuma, ni ikintu kitarimo imibare. Ari nayo mpamvu Zaluzhny ahamagarira abanyapolitike. Buriya iriya interview ya Zaluzhny ikintu kiyirimo ni ukwereka abanyapolitike ko bashobora gusubira inyuma ku ntambwe zabo, bakareba uburyo intambara yasozwa mu bundi buryo, kuko mu buryo bwa gisirikare ntibishoboka. Twarabiganiriye kenshi ahangaha kuri iyi podcast, bamwe mukatwita aba pro-Russia. Nta kibazo, njyewe ndi umu pro-Russia, njyewe narabibabwiye ndi umufana wa Putin, nta kibazo. Ariko tujye tunamenya n'ibintu, tunaganire n'ibintu mu kuri kwabyo. Nuko abanya-Ukraine bari kurengana, abanya-Ukraine barimo gupfira muri iyi ntambara bitakagombye, kubera ko niba mugiye mu mishyikirano, intambara hari uburyo bwo kuyihagarika. Ari aba banyamerika babashutse mukisanga mu ntambara, bakanga gutanga garanti ko mutazajya muri NATO. Iyo NATO ntibayibashyiremo ngo banabarinde ibitero by'abarusiya. Noneho uyu munsi n'inkunga babageneraga zikaba ziri guhagarara. Ibyo ni ibintu bibabaje cyane ku muturage wa Ukraine n'umuntu ukurikirana iyi ntambara. Nubwo tuba tuvuga ngo wenda ngo turi ku ruhande rwa Putin, ariko nta nubwo twanze abaturage ba Ukraine.
icyo twanze niyo systeme y'abanyamerika ikomeza gushyira isi mu ntambara igihe cyose rero hari aho tubona ko iri gutsindwa. Njyewe ndabikunda cyane. Njye ndabikunda cyane iyo hari aho abanyamerika bari gutsindwa mu ntambara zabo bashyira ku isi hirya no hino. Njye ndabikunda cyane ko narabibabwiye njyewe ntabwo nsabwa ngo mbe netre ngo njye ku mpande ngo ruriya ruhande na ruriya ngo njye sindi umunyamakuru. Njye ntabwo ndi umunyamakuru. Njyewe ndaza ngatanga comment ku byo nabonye nkavuga uko nabibonye, kimwe nuko nawe wafata podcast yawe nawe ukavuga ati ibi bintu ndabibona gutya. Ariko njyewe ibintu uko mbibona ndabona ko umuturage wa Ukraine afite ibintu byinshi cyane byo kubaza umunyamerika, afite ibintu byinshi cyane byo kubaza umunyaburayi, kubera ko yaba ngaba bataza kubeshya umunya Ukraine support muri iyi ntambara, ntago Ukraine yari kwibeshya ngo yinjire mu ntambara. Ikibazo kiba cyarakemutse, Donbass bakayiha autonomy, ikaguma kuri Ukraine ifite autonomy. Bino bice byose abarusiya bafite bikaguma kuri Ukraine bifite autonomy, wenda abarusiya bagatwara Crimea gusa. None ubu ngo bagiye gutwara biriya byose, nta nubwo tubizi ngo intambara izahagarara abarusiya bageze he. So ibyo ngibyo byose kwiyongeraho abaturage ba Ukraine baguye muri iyi ntambara ni ikibazo abanyamerika ubundi isi iramutse iri fair bagombye gusubiza. Ni ikibazo abanyaburayi ubundi bagombye gusubiza, kubera ko Ukraine ntabwo yari kwinjira muri iyi ntambara idahawe inkunga n'ibi bihugu byose byayihaye inkunga, cyangwa se ngo biyizeze ko bizakomeza kuyifasha. Niba mwarabibonye, Zelensky yakomeze gusunikiriza asaba kujya muri NATO, birangira muri NATO bidashoboka ko yajyamo. Rimwe na rimwe bakanamuseka, ubundi n'abanyamerika bakamwita indashima, abanyaburayi bakamwita indashima. Ariko se ninde wamushyize muri iki kibazo? Zelensky ntiyashoboraga gufata icyemezo. Nubwo njyewe mvuga ko ku ruhande rwiwe navuga ko nta bushishozi, ni umuntu udafite ubushishozi, ni umuntu utigira ku byabaye, ni umuntu yatweretse ko ari umukinnyi wa filime, ibintu byose bibona mu buryo bwa filime, kubera ko ni umuntu utazi gusesengura ngo amenye ngo ese Ukraine agaciro kayo mu maso y'abanyamerika nakahe, agaciro ka Ukraine mu maso y'abanyaburayi nakahe. Numara kumenya ko gaciro, noneho ubone kwinjira mu ntambara, uvuga uti ntibazandekura. Umenye ngo wenda ndi ku mwanya umwe na Israel. Ntibishoboka rero, ntibishoboka. Ntushobora kubona imbaraga nk'iza Israel, ntushobora gukundwa nka Israel, ntibashobora kukwitangira nk'uko bitangiye Israel. Ibyo ni ibintu Zelensky yagombye kuba yarabonye, nawe numva agomba gusubiza ku giti cye. Ariko tuve kuri Zelensky, abamushutse bo bite byabo? Niba isi iri fair, isi niba iri fair, abanyamerika bagombye gusubiza iki kibazo, abanyaburayi bagombye gusubiza iki kibazo, bakagisubiza abanya-Ukraine, kubera ko igihugu hejuru ibyo byose kirasenyutse, kizongera kwiyubaka. Igice kizasigara cya Ukraine kizongera kwiyubaka mu myaka n'imyaka. Nkuko twabibonye, Zelensky ari gusaba noneho amadeni yo kugura intwaro zo kugira ngo akomeze urugamba. Nuvuga ngo intambara izarangira bafite amadeni atabaho. Ibyo ni ibiki? Yewe ni nayo mpamvu kugaruka muri ibi bintu ngo muri Zaporizhia byagenze gutya, muri Kherson mwana bibonye ko ni intambara zihora zisa buri munsi. Abanya-Ukraine baratera bagasubizwa inyuma, bagatera bagasubizwa inyuma. Abarusiya ntibarashaka gukora contre-offensive usibyangaha muri Avdiivka no muri nzira zigana muri Kharkiv. Urumva nibyo bintu muri za Kupiansk, niho hantu tubona ko abarusiya bashaka gutera expanding. Ariko nta wamenya, abarusiya baracyafite ikibazo cy'ibitero by'abanya-Ukraine bituruka muri za Odessa. Abarusiya baracyafite ikibazo cy'umutekano wabo wo muri Crimea, kuko abanya-Ukraine bakomeza kurasayo, birashoboka cyane bakomeza kwangiza ibikoresho by'abarusiya. Rero sinzi ngo abarusiya bazafata ikihe cyemezo, kubera ko ntago bazemera gukomeza guterwa n'aya mato n'utu twato tw'abanya-Ukraine. Ibyo byose ni ibintu tugiye kureba, tugiye kwinjira mu gihe cy'imbeho. Abanyamerika bari gutangaza ko kizaba ari igihe gikomeye cyane kandi kurushaho muri Ukraine, kubera ko barabizi ko abarusiya bagiye kurasa ibintu byose bituma babona amashanyarazi na za gaze n'ibiki byose. Ibyo rero ni ibintu biteye impungenge abaturage ba Ukraine mu gihe bagiye kwinjira muri iki gihe cy'ubutita. Hakaba ha rero ahangaha muri Ukraine, nk'uko twabiganiye tuvuga ku macakubiri ari hagati ya Zaluzhny n'inzego za politike,
hakiyongeraho ikindi kintu cy'uko murabizi muri Ukraine ubundi nubwo Zelensky arimo gushaka gusubika amatora, ariko muri Ukraine hagomba kuba amatora mu mwaka utaha. Mu mwaka utaha rero hari abakandida bandi babona ibintu ukundi, barimo gutuma abaturage ba Ukraine babonaga ibintu ukundi nabo bafite aho bashobora kuvugira, kubera ko niba bashobora gushyigikira umukandida udashyigikiye intambara, njye numva ko abaturage benshi badashyigikiye intambara bazatora uwo mukandida. Ni ibintu rero tugomba gukomeza tukareba tukanabihuza nuko no muri Amerika aba Republican na Donald Trump barimo kuzamuka cyane mu majwi, Biden ukomeje gutakaza amajwi cyane cyane ubwo n'iki kibazo cya Israel cyinjiragamo, no kuvuga ngo nta mahirwe afite yo kuzatorerwa kongera kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iki ni ikibazo gikomeza kuba ikibazo gikomeye kuri Ukraine, kuko ahangaha muri Amerika muri kongere yabo inkunga Biden yari yasabye package ya Israel, asaba package ya Ukraine. Ahangaha muri kongere baravuga bati iyi package ya Israel yego nta kibazo, ariko iya Ukraine oya, ntibishoboka. Muri kubyumva? Ibyo ni ibintu abasenateri bamwe na bamwe muri Amerika batangiye kubaza abanya-Ukraine gusobanura uburyo bakoresheje amafaranga bahawe, kuko abanyamerika babona ko bahawe amafaranga menshi ku buryo bakagombye kuba barayakoresheje ikintu runaka. So barashaka ko ibyo bintu abanyamerika barashaka ko babisobanurirwa bakamenya uburyo amafaranga yabo yakoreshejwe muri intambara ya Ukraine. Ibyo rero ni ibintu bishyira Ukraine ahantu habi cyane. Kandi noneho ikibabaje, abanyamerika nyine Biden araje aveho, aba Republican bazane politike yabo babivemo basa nkaho ari abera muri iki kibazo, bo bakivuyemo nyine bakirekeye abanyaburayi. Murabyumva namwe? Ariko mu by'ukuri nibo soko y'ikibazo. Umunya-Ukraine waguye muri iyi ntambara, isoko y'ikibazo nta yindi ni hariya. Twarabibonye, Amerika yiteguye gukora byose ku bwa Israel, kugera naho ideploying amato yayo akomeye cyane hari hafi ya Gaza. Ni ikintu ubona ukibaza uti se Ukraine iri hehe? Ariko Ukraine reka mbabwira ahantu iri. Murabizi ko mu nteko ishinga amategeko y'Ubufaransa, n'urugero ngiye kubaha kuko niho hantu nabashije kubona imibare, ndagira ngo namwe muze kwibaza mu mibare wenda mu nteko z'abanyamerika muri zo congress zabo cyangwa se mu nteko z'Abongereza n'ahandi, muze kwibaza uburyo biba bimeze. Mu nteko ishinga amategeko y'Abafaransa hejuru ya 60% by'abadepite bafite double nationalité, no kuvuga ngo ni Abafaransa bakaba n'Abanya-Israel. Murumva ko icyo gihe cyose icyo Israel ishaka kizatambuka mu Bufaransa. Aho nta hantu nabashije kumenya imibare, ariko ibaze mu bindi bihugu nyine bishyigikiye Israel. No kuvuga ngo muri Amerika ujya kureba muri Congress yabo Abanya-Israel bayirimo ni benshi, inteko zabo ugiye kureba Abanya-Israel bazirimo ni benshi, inzego zifatirwa ibyemezo n'abarimo n'ibye ntibishobora gusa n'ibi bintu byo muri Ukraine. Ariyo mpamvu igihe cyose umunyamerika ashobora guhita bivamo, ariko akabivamo. Ngiye ikibazo ndi kwibaza hano, nshaka ko twese twibaza, akabivamo bikazasubizwa nande? Iki kibazo kizasubizwa ninde uzabazwa ibyabaye ahangaha muri Ukraine? Ko ari byo tujya tuvuga ngo turaba pro-Russia. Uyu munsi uwo munyamerika wanyu mushyigikiye, mwebwe mushyigikiye umunyamerika, azasobanura iki ku baturage ba Ukraine bari mu bibazo batakaje ababo kubera iyi ntambara bazaniwe? Mukibaze namwe. Ntababwiraga ati ibi bintu ntibashobora gutinyuka Putin, ntibishoboka, mukangira umusazi, ariko namwe muri kubibona. Ejo bundi igihe cya Zaluzhny nyuma yuko avukoze iriya interview na Zelensky akaza amuvuguruza, murabizi ko nyuma yaho gato umujyanama akaba n'inshuti magara ya Zaluzhny yiciwe muri anniversaire yiwe, bamuhaye kado irimo igisasu, agiye kuyifungura kiramuturikana. Bitangira mu bitangazamakuru byo muri Ukraine bya leta birimo kuvuga ko yatashye mu rugo arimo gukinisha grenade ikamuturikana, ariko byaje kumenyekana ko ari kado yahawe irimo bombe.
ibyo byose ni ibibazo biri kuba ibibazo mu bibazo muri Ukraine, kuko Zaruzhny ubu ngubu ntabwo yishimye. Barakibaza ntinde wishe inshuti yanjye. Nawe wakwibaza ukavuga uti ninde wakoze ibi bintu. Ushobora kuvuga muri Zaporizhia nyine, mushobora kuvuga muti Abarusiya bahari nibo babashije kubikora n'ibiki, ariko wakwibaza uti kubera iki nyuma ya interview ya Zaruzhny aribwo ibyo bintu byabaye. Ibyo rero ni ibintu nagiye nkababwira ati iyi ntambara uko imeze hari umurongo utukura abanyaburayi, abanyamerika badashobora kurenga. Twatangiye kubibonera hehe? Kuri Elon Musk. Elon Musk watangiye afasha abanya-Ukraine, twagiye tubona abivuyemo rimwe. Abantu barabyibaza birabacanga, ariko ngewe narabibabwiye mu kiganiro. Abarusiya, Abashinwa bafite ikoranabuhanga ryo guhanura amasatelite. Narabibabwiye mu kiganiro uburyo Abashinwa, Abanyamerika bagiye babona Abashinwa birasiye satelite yabo yakoraga neza. Yari statement Abashinwa bashakaga gukora, kwereka Umunyamerika ko bafite ubushobozi, bageze ku ikoranabuhanga ryo guhanura satelite. Ubu no kuvuga ngo uyu munsi ni ikibazo gikomeye cyane. Umunyamerika ntashobora kwinjira mu ntambara n'Umushinwa, ntashobora kwinjira mu ntambara n'Umurusiya, kubera ko imbaraga z'Umunyamerika ziri hehe? Amaso yabo ari mu kirere, mu byogajuru. Igihe cyose rero bashije kuba ufite ikoranabuhanga ryahagarika ibyogajuru, Umunyamerika uba umufite gutya. Nk'umuntu ukurikirana narababwiraga, nkababwira nti iki kibazo kirakomeye cyane. Umuturage wa Ukraine azisanga nta muntu afite wo kubaza ibyamubayeho. Ndetse narababwiye mbaha n'urugero rwa Afghanistan, ndababwira ati Zelensky tuzamubona ari kwirukanka inyuma y'indege, cyangwa se tumubone yirukanka yambuka ku mupaka wa Pologne, kubera ko nari mbizi. Mu bukungu ntushobora guhana Uburusiya. Uburusiya ikintu cyose kiba mu butaka, muzi kiba mu butaka, mu Burusiya baragifite. Bafite peteroli, bafite gaze, bafite uranium, bafite n'inono n'ibyo abanyaburayi badashobora kwitesha. Mwarabibonye nibo beza cyane ibinyampeke. Ibintu bakenera byatuma ubuzima bw'Umurusiya bumanuka ni bike cyane. Bafite byose. Mu ikoranabuhanga bakaba bari hejuru cyane. Ni ukuvuga ngo ni ibintu bitangira wowe ugahita ubibona, ukavuga uti ahangaha icyambere Umurusiya ntazasubira inyuma, ntibishoboka. Kandi ukabibona ko Umunyamerika hari intambwe atazatera, Umunyaburayi hari intambwe atazatera. Tutangira kubibona bemera inkunga zikaza ibice, bakagenda mu nama bagahita batangaza ngo ngo Leopard 100, ngo tank Abraham izi nizi. Kugeza uyu munsi ugasanga ibyo bintu byose byanditswe mu binyamakuru, bikaba headline, bakavuga ati noneho Abarusiya barapfuye, dore ibintu bemeye. Ibyo bintu ntibitangirwe rimwe, bakaba bakubwira ngo kugeza uyu munsi ntibiragera kuri 40% y'ibyo bemeye. Murabizi izi tank Abraham zo ntiziranahagera z'Abanyamerika. Leopard mwarabyumvise, induru zari zirimo hagati ya Zelensky n'Abanyapolonye n'Abadaga, avuga ko bamuhaye ibishaje. Barimo kubaha ibishaje. Ni ukuvuga ngo ni ikintu kirara kimeze nk'ifoto, kwerekana ko hari ikintu bakoze, ariko mu by'ukuri nta cyakozwe. Ibyo rero barabibonaga iherezo ry'iyi ntambara, tukabivuga mukabiseka. Ariko ahantu Umunyamerika azinjira mu ntambara n'imbaraga ze zose yitangira igihugu, icyo gihugu nta kindi ni Isiraheli. Isiraheli nk'ubwo ngo nari maze kubabwira umubare w'abadepite mu Bufaransa, ariko mutagira ngo siko bimeze no mu Burusiya. Buriya n'Uburusiya nabwo nubwo uyu munsi bugaragara nk'ubushyigikiye Gaza, ntabwo bushobora kwinjira muri iyo ntambara, kubera ko Uburusiya nabwo bufitemo Abayahudi benshi mu Burusiya badashobora gutuma Uburusiya bwinjira mu ntambara na Isiraheli. Ni ukuvuga ngo inkunga z'Uburusiya zizageraho zigarukira.
kwifata ukigereranya n'igihugu nk'icyo ntumenye agaciro k'igihugu cyawe ni ikosa rikomeye nshinja Zelensky. Ariko noneho hejuru ya Zelensky hari ababimukoresheje. Numva ko isi umunsi umwe isi nimara kuba ifite ubutabera bwuzuye, numva ko hari abazabazwa ubuzima bw'abanya-Ukraine, hari abazabazwa isenywa rya Ukraine, hari abazabazwa ibi bintu byose. Reka tubirekere abanyamateka bazandika. Iyi ni Waka Waka podcast rero, ndabashimiye cyane cyane cyane. Dukomeze twinywere ibinyobwa bya KDB, twinywere whisky ya KDB, twinywere vodka yabo, twinywere dry gin, twinywere red wine, twinywere white wine. Ni ukuvuga ngo ni ku mafaranga make tukava kuri za suruduwiri tugahesha agaciro amafaranga yacu.